Kristo yazakuzwe bavandimwe amasomo tuzirikana uyu munsi na icyumweru cya kane gisanzwe umwaka se isomo rya mbere turarisanga mu gitabo cy'umuhanuzi Yeremiya umutwe wa mbere umurongo wa kane kugera kwa gatanu n'umurongo wa cumi na karindwi kugeza kwa cumi n'icyenda. Muri iri somo rya mbere bari kugaragaza umuhamagaro wa Yeremiya aho bagira bati ntarakuremera mu nda ya nyoko nari nkuzi nakwitoreye utaravuka kugira umuhanuzi w'amahanga. Bavandimwe, iri somo riradushishikariza gutekereza ku muhamagaro wacu kuko uyu munsi nitwe tubwirwa, nitwe duhamagarwa cyangwa se twahamagawe, ariko wenda tukaba duhitamo kwibera nka Yonasi washakaga kwihisha uruhanga rw'Imana. Bavandimwe, kuva kuri iki cyumweru turebe buryo ki Imana iduhamagara. Imana iratuzi, Imana yaduhisemo kuva tukivuka yayidufiteho umugambi icyo tuzaba cyo cyangwa se icyo turi cyo uyu munsi. Nyamamva ari ku uyu munsi twakagombye gusubiza amaso inyuma tukareba uburyo kiduhagaze umuhamagaro wacu. Umuhamagaro wacu tubayemo dute? Birashoboka ko uyu munsi udaha agaciro umuhamagaro wawe, ariko wumve ko mu gihe wari ugejeje ikirenge hano ku isi ni uko Imana yari yaraguhamagaye. Wari ufite ubutumwa uzanye kuri iyi si, igihe cyose uzaba uyirimo ari ukugenda wuzuza amasezerano n'ubundi ibyo Imana yari yaragusezeranyije. Ubwo rero ntago buri muntu wese afite umuhamagaro hano ku isi, ariko noneho twagombye kujya dusubiza inyuma tukavuga se twarahamagawe, twahamagariwe iki, tukamenya uwo muhamagaro uwo ari wo, no tukareba n'uburyo tubayemo. Umuhamagaro rero wacu turimo dute? Twibaza iki kibazo. Umuhamagaro wacu duhagazemo dute? Bitume rero duhaguruka dukomeze urugendo. Bavandimwe, twumve ko nyine uriya muhanuzi Yeremiya yakagombye kutubera urugero, haba mubwira ati bazakurwanya ariko ntibazagutsinda. Inzira Yesu adusezeranya ntago ari inzira y'umudendezo gusa, dushobora kuhuriramo n'ibibazo, ibigeragezo, ariko icyo Yesu adusezeranya nuko ari kumwe natwe. Niyo mpamvu avuga ati bazakurwanya ariko ntibazagutsinda. Bavandimwe, hari igihe tugira intege nke tugashaka kwirwanirira ariko tukibagirwa ko intwaro ya itajya itsindwa ni Yesu, Yesu rukundo. Nkuko baraza kutubwira mu isomo rya kabiri, urukundo. Ibyo twarwanana byose ariko tudafite urukundo turaheranwa, tugatsindwa, tugatsikira. Ariko twumve ko intwaro yacu igomba kuba Yesu, igomba kuba urukundo. Nimwumva turabyumva muri Zaburi ya 71 mudukubo 70 ati Mana yanjye iminsi yose nzamamaza ubutwari bwawe n'agakiza kawe. Nguyu ngubu ubutumwa, ubutumwa bwari bwahawe Yeremiya, ariko uyu munsi ni ubwacu. Ubutumwa bwacu ni ubuhe? Ubutumwa bwo kwamamaza Yesu Kristo wadupfiriye akazuka. Dore isi yacitse ururondogo, rero urabahamagara umuntu akakubwira ibya korona, nta kindi yakubwira.
ariko kugira ngo wumve wa mugani turi kuvuga Yesu, urabona ko turi kuvuga inshuro nkeya, kugira ngo tuvuge urukundo, tuvuge ibyo bakabandi, tuvuge ibisana imitima, tuyikora gake cyane. Ubwo rero iri jambo ry'Imana twumve ko ari ryacu, twumve ko ari twebwe ba Yeremiya uyu munsi turiho duhamagarwa. Isomo rya kabiri ni ryo mu ibaruwa ya mbere Mutagatifu Pahuro intumwa yandikiye Abanyakoreni. Bavandimwe, nimuharanire ingabire zisumbye izindi. Kandi ngiye kubereka izitambutse zose. Iyo ngabire itambutse kure izindi nta yindi ni ingabire y'urukundo. Bavandimwe, urukundo rushobora byose. Urukundo rurubaka. Ingo zisenyuka uyu munsi ni nyinshi cyane. Kubera iki? Kubera kubura urukundo. Imitima ikomeretse ingana iki? Kubera iki? Kubura urukundo. Sanga niyo umuntu ageze kuri iyi si asanganizwa n'imibabaro, usanganizwa n'ibikomere. Umuntu akomereka akigera kuri iyi si. Kubera iki? Kubera ko isi ubwayo nayo nta rukundo yifitemo. Ibikomere by'imiryango, ibikomere by'urushako, akazi, aho dukorera, kubera ko nta rukundo. Dushobora kugira ukwemera n'ingabire z'ubuhanuzi, ariko nta rukundo ntacyo byabimaze. Niko bari kubitubwira muri iri somo rya kabiri. Murumva ko rero byose bigomba kubakirwa ku rukundo. Urukundo rurihangana, ntirwitangira. Urukundo rwitangira abandi, ntirugira inzika, ntirugira ishyari, ntirwirarira, ntirwikuririza. Urukundo ntirwirarira. Urukundo ntacyo rukora kidahwitse. Ntirurondera akara karwo, ntirurakara, ntirugira inzika, ntirwishimira akarengane, ahubwo ruhimbazwa n'ukuri. Urukundo rubabarira byose, rwemera byose, rukihanganira byose. Murumva ko rero uwavuga urukundo bwakwira bugacya. Murebye rero neza murasanga niba ubuzima bwacu tutubakiye ku rukundo, tutaretse ngo urukundo we ubwe aduturemo, nyine biriya byose ntago iyo bitugezeho usanga turimo twivumbagatanya, ugasanga twubatswe n'inabi, dukomeretse abandi. Kandi burya murabizi ko umuntu yakomeretse arakomeretsa nababwe akikomeretsa. Kubera iki? Kubera ko urukundo rwa Yesu rutaramukiza bya bikomere. Kuri nitwemere Yesu aduturemo, atwomore ibikomere twavukiyemo, ibikomere by'imiryango, ibikomere by'urushako, ibikomere by'aho tuba mu mibereho yacu ya buri munsi. Buri muntu afite urwego rwe, ariko buri munsi twagombye guhora turwana iyo ntambara yo gukira ibikomere, kugira ngo tubashe no gukiza, kwikiza, dukize n'abandi, tukomorwa kandi tukomora n'abandi, tugahumuriza abandi. Turabisanga niyo turebye neza mu ivanjiri ya Luka turi bwumve uyu munsi, umutwe wa kane, murongo wa 21 kugeza kwa 30. Muri iyi ivanjiri baratwereka buryo ki Yesu yaje mube, ariko abe ntibamwakira. Murabyumva hariya yavuga ngo uyu si mwene Yosefu. Ibikomere biratandukanye, ariko kwangwa n'abawe ni igikomere kiruta hari ibindi, gikomeretsa cyane. Yesu rero yabanje kwangwa nabe n'abantu bari bamuzi, n'abantu bakombye kumuvuganira nibo babanje kumwanga. Bise ko ari mwene Yosefu, Mariya ntitumuzi. Icya tugezaho ni ikihe? Icya tuzaniye ni ikihe? Ibyo bintu byine byabaje Yesu, twumve ko natwe ari byo bitubamo, ari byo dukuriramo. Ariko nitumwemere nk'uko nawe abizi yabivukiyemo, nawe arushaho kubidukiza.
Ubwo rero navuga ngo haguruka umere nk'uyu muhanuzi Yeremiya, ukire kandi ukize n'abandi. Ntugire umuntu utinya, humura, turi kumwe, ndagutabara. Uwo ni Uhoraho ubivuga. Kristo Yesu akuzwe bavandimwe, mukomeze kugira icyumweru cyiza.